Reka twakire yankurije Odette umuvunyi wungirije ushinzwe gukumira no kurwanya akarengane mu bitaramo bitandukanye n'abahanzi batandukanye tuzagendera kuri uwo murongo wo gukumira ndetse no kurwanya akarengane turi kumwe n'uyu mubyeyi ikibazo cyihuse cyoroshye kubera iki uyu munsi ngomba kurwanya akarengane kubera iki ngomba gukumira akarengane muri iki gihugu cyacu urakoze cyane Lucky impamvu tugomba gukumira no kurwanya karengane nuko nkuko mubizi leta y'u Rwanda ishyize imbere kubaka igihugu kigendera ku mategeko giharanira uburenganzira bwa muntu giha gaciro buri wese ku buryo buri mu Nyarwanda no mutura Rwanda yumva bayeho mu buryo butekanye akarengane rero ibyo byose karabihungabanya umuntu ufite akarengane cyangwa umuryango urimo amakimbirane no muryango navuga ubutishimye kuko uba wahohotewe akarengane kadindiza iterambere ry'umuntu ry'imiryango urumva biragenda bikagera no ku gihugu muri rusange niyo mpamvu rero kagakurura amakimbirane mu miryango mu baturanyi no kugira abaturage batishimye ibyo byose nibyo bituma leta yacu yarashyize imbaraga mu gukumira no kurwanya karengane ishyiraho urwego rw'umuvunyi rwashyizweho n'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda rufite mu nshingano gukumira no kurwanya karengane uyu munsi turi kumwe n'urubyiruko n'abahanzi nyarwanda mu bitaramo bitandukanye niki wifuza ku banyarwanda ese niki wifuza ku rundi rubyiruko muri rusange duhereye no kuri aba bahanzi bagomba gutaramira abanyarwanda Murakoze cyane nkuko mubizi urubyiruko ni rwo Rwanda rw'ejo nibo bayobozi b'ejo nibo babyeyi b'ejo nimba rero twifuza kubaka u Rwanda rutarangwamo akarengane tugomba gushyira imbaraga muri uru rubyiruko by'umwihariko abahanzi n'abafatanyabikorwa bacu cyane namwe banyamakuru icyo twifuza rero nuko izo ndangagaciro zo kwanga no kwamagana akarengane na ruswa bihereye mu rubyiruko byadufasha kuzagera kuri cya cyerekezo twifuza cyo kugira u Rwanda ruziramo akarengane. Nubuhe butumwa wakira abanyarwanda bakurikira televiziyo y'u Rwanda muri aka kanya abanyarwanda bazakomeza gukurikira ibitaramo byo kurwanya ruswa n'akarengane. Murakoze cyane ubutumwa bwa mbere twababwira babyumvise ko akarengane ari kabi ubutumwa rero twabaha nuko buri wese yavuga ati ngiye kwirinda akarengane ariko nanakarinde mugenzi wanjye ibyo rero kugira ngo bigerweho bisaba uruhare rwa buri wese yirinda amakimbirane ariko anayarinda abandi hanyuma tukatanga n'ubutumwa ku bantu bafite mu nshingano gukemurira abaturage ibibazo cyangwa amakimbirane iyo yavutse kuko baravuga ngo hari abantu ntihabura uruntu ushobora kwirinda amakimbirane ariko akanga kavuka cyangwa abandi bakayagushoramo icyo dugira inama rero abatwumva icya mbere nuko leta yacu muri wa muhate wo kurwanya akarengane yashyizeho uburyo bwinshi bwo gukemura amakimbirane bitabaye ngombwa kujya mu nkiko icyo tubagiraho inama nuko nimba havutse amakimbirane bakwiyambaza ubwo buryo bwo gukemura amakimbirane mu bwumvikane byananirana bakiyambaza inkiko aho gutangirira mu nkiko byananirana bakaza muri izo nzira zindi kuko ho ntabwo bishoboka iyo icyemezo cyamaze gufatwa n'inkiko nta rundi rwego nta wundi muyobozi ushobora kugihindura ariko iyo wahereye mu buyobozi iyo wahereye muri izo nzego zindi uba ufite amahirwe ko mu gihe binaniranye cyangwa utishimiye icyemezo ushobora no kwiyambaza inkiko ikindi rero nasaba abadukurikira nuko abo bantu bose bafite mu nshingano gufasha abaturage bagize amakimbirane cyangwa bafite ibibazo by'akarengane kubakemurira ibibazo neza kandi ku gihe mu buryo bwihuse kugira ngo koko urengana arenganurwe ubwo ndabwira cyane cyane abayobozi baba abayobozi bo mu nzego z'ibanze begereye abaturage n'abandi bose gahunda ni umuturage ku isonga muri gahunda nyinshi tugira mu kazi kenshi tugira twumve ko gukemurira umuturage ikibazo nabyo bigomba kuza ku isonga murakoze cyane arakoze cyane uyu mubyeyi yankurije Odette umuvunyi wungirije ushinzwe gukumira no kurwanya akarengane ni nacyo njewe ntekereza kuri njewe ko mfite inshingano yo kurwanya akarengane ariko nawe udukurikiye ugomba kurwanya akarengane ibi nibyo bitaramo tugomba gukurikira umunsi ku wundi inyigisho tubona umunsi ku wundi zo kurwanya ruswa n'akarengane anako dukomeza n'ibitaramo byacu ariko twumva ubu butumwa
kubera ko njewe nawe bidufitiye akamaro anako dufata telefone yacu twarangiza tugatanga amakuru kuri ruswa n'akarengane aho tuyibonye hamagara umurongo utishyurwa 1 99 cyangwa wohereza ubutumwa bugufi kuri 1 99 0 biraza kugufasha kugira ngo ubutumwa wohereje abantu babashe kubona ko wowe nawe ufite inshingano yo kurwanya ruswa n'akarengane. Ibihe byiza kuri wowe ukurikiye televiziyo Rwanda. Ibihe byiza kuri wowe uharanira kurwanya ruswa n'akarengane. Ibihe byiza kuri wowe umunsi ku wundi uharanira ko umuntu ugomba kumufasha na ruswa guhaye nta karengane kagaragaye mu byo wamukoreye cyangwa se mu byo ari kugusaba. Reka dushimire urwego rw'umuvunyi rwateguye iki gitaramo. Umunsi ku wundi tugenda tubona abahanzi batandukanye badufasha kugira ngo dusobanukirwe ndetse twumve inshingano zacu zo kurwanya ruswa n'akarengane. Reka tubashimire, ariko dushimire n'abafatanyabikorwa bacu Union Européenne, nabo turi kumwe muri iki gitaramo. Iki ni igitaramo kitwigisha, ni igitaramo kitwibutsa, ni igitaramo kidukebura, ni igitaramo kitwereka ko ibyo dukora byose tugomba kubikora mu buryo bwiza kandi bweruye nta ruswa n'akarengane bigaragayemo. Turabashimiye, dushimiye wowe ukurikiye televiziyo Rwanda muri aka kanya kubera ko iki gitaramo kikwigisha, kikagusobanurira, kikakwereka inshingano ufite zo kurwanya ruswa n'akarengane. Reka muri aka kanya tudatinze twakira umuhanzi wacu ugiye kudufasha. Numwe mu bahanzi bakomeye, numwe mu bahanzi bagaragara nka icons muri hip hop, numwe mu bahanzi uyu munsi bafite indirimbo nyinshi zikebura cyangwa se zitwigisha. Ni nayo mpamvu muri iki gitaramo gitegurwa n'umuvunyi kirwanya ruswa n'akarengane dufite Amaji the Black, ni ugiye kudutaramira hamwe na bande nziza Symphony Band. Tugiye kwiga, tugiye gutarama, ariko tugiye no gukuramo ko uyu munsi njyewe nawe nk'abanyarwanda tugomba kurwanya ruswa n'akarengane. Reka twakire tudatinze Amaji the Black on stage. Mashuri mudusaba twarayarangije yo abanza na Yesu moyo hi twarayarangije sayo gusana ya kaminuza twarayarangije bimamvu dushomereye ngo nta burambe kukazi waba utarigeze kazuka bona burambe kukazi ute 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 ninde wakubise umuti utavuye mwitako ninde wazanye uhara tabanje amasoso Wariye gasende batabaza inkoko muratubeshabesha amashuri mwatesha agaciro ninde wagiye kwaza afite mbere afite uburambe ahubwo ko ari yandani igiye kubona karande ko twize garidigene turirwa n'ababyeyi primaire secondaire bakora iyo bwabaga twatemaga ijoro kurubaho nitushe na gurute twigeze iyo yari yabifite none bimwe twakoze mubitesheje agaciro kandi twararangije z'ubutuzi yawure yo ayo mashuri mudusaba twarayarangije yo abanza na yisumbuye twarayarangije sayo gusana ya kaminuza twarayarangije bimamvu dushomereye ngo nta burambe kukazi waba utarigeze akazi ukabona uburambe kukazi ute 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 yo nza kodesima kandi mfite lisanse ndacuza ubunyobwa n'ibiraha kandi njyewe narize mu masekisiyo twize nta burambe bwarimo basi nawe bayishyireho tuyiminuze tubone jobu ibyatugoraga ababyeyi bacu abimanitse nirwo muramuka Yesu wacuruza amandazi minesi yabiye bayibaha bagayishora mu maduka bagahomba bakamenya ku bahomba ho byarabyimenya kubw'icyo kibazo cy'uburambe ibyo bwiza si byo ukora abize byoshi bi n'amapfuni abo twiganye n'abashoferi gusa mu wakiri kwiga murangize mwicare akaboko kanyu gafata inyundo kandi gafata umwiko ayo mashuri mudusaba twarayarangije yo abanza na Yesu moya Tushomerengo na burambe kukazi waba utarigeze akazi ukabona uburambe kukazi ute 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 inkoni nakubiswe na mary inkonji na profeseri cakopitero tubone none ndi mucoma hano sinize hoteleripe wenda niyo nyiga nkakora nziko nkora ibyo nize muri kirase nigagamo bose barabizi
mukuburuka mu retero mugukarota rekerek ngo nzaba birget zabona kazi keza nyiri byaga imbwa zaramwone ubu ngubu tije koto muri quartier ndumukiriya wazo nirwa nkuru gutura ntega amatwi radio ngo numve ko nabona kazi gusa ikibazo ni kimwe ngo naburambe ku kazi mfite birutwa niba mutavuga ayo mashuri mudusaba twarayarangije yo abanza nayisumbuye Utarigeza akazi ukabona uburambe ku kazi ute sayo ayo mashuri mudusaba twarayarangije yo abanza nayisumbuye twarayarangije yo sayo gusa naya kaminuza bamwe nimpamvu dushomere ngo naburambe ku kazi waba utarigeza akazi ukabona uburambe ku kazi ute Urarira Kwisi wahageze Aha Come on Uzambwe Wanje kwisi Ariko nuzi kiyirimo Nanje wayigutanzemo Reka ngushire kuma yanje Amarira yuruhinja Aye Ejo Mfa marira yuruhinja Kase neza Nisi yaba kome Nisi yaba kampaji Nisi yaba jambazi Nisi ibisazi Nisi yaba tera mlaku Nisi yaba rozi Mundiri yaba buzi Iye waruzi vjozi Muminti ya uyambere uzita vlope Zabizu za rguara Kandu za fuzgwa Zabizu za sonza Kandu za kaburirgwa Uzarira uza hoswa Skobi za hora Nukuru za dimenyera Yeah, I'm Patchouli. Woo, yeah. Waje kwisi. Come on. Ariko nuzi kiyirimo. Nanje wayigutanzemo. Reka ngushire kuma yanje. Come on. Aye. Amarira y'uruhinja. Aye. Uba amarira y'uruhinja. Kwijorjia kane. Uko sikwari nyakanga nanje narasesekaye. Kwanga nazanye mashagaga unanye naje boroga menye iki ibishasha gira byose runje si zahabu nuzabona ishitamba gutera urwo wari wambaje uzaba wandagaye harabuzumva bavuga ngo narugo nuburi kigorji abandi kwiti byaramera na muhimba uzashikane gusabye kudati mu byumviro byo gukuru uzumva uzaba umupolisi umusirikare kuzaba umushoramari w'umukire ugapfura umukene cyangwa uri umutinzi mu byo aha waje kwisi ariko nanjye wayigutanzemo reka mukire kuma yanjye amarira y'uruhinja Sofu murwabya nyine waje kwabya gateganya uhere none kuminsu zamara hagiye kujya baho umwe uzamenya umaze uzamenya ushigaje nuzibaza impamvu wafukenye bugogo cyangwa mu biryogo nuzibaza impamvu warabavukiye Chicago cyangwa California ikizi kabanyakurira ubusi uvuye somarine kuri cyo kose wagacecetse abenshi barahoze ubuse ko twavutse isukari buri jana nigeze kuri bitatu nabeshara Waje kwisi ariko nuzi kiyirimo nanjye wayigutanzemo reka ngushire kuma yanjye amarira y'uruhinja waje kwisi ariko nuzi kiyirimo Chira kuma yanje aye Umvamarira yuruhinja aye Umvamarira
nimburu umukobwa itegure tu hari giye babaje kugupfumura amatwi na mwana uvuka ngo aseke ahitarira ahitarira we go ya ya yeah na majite blaka nk'abanyarwanda turwanye ruswa twivuye inyuma ubundiraga ikindi tugomba kurwanya icyo bita akarengane nshimira n'urwego rw'umuvunyi rwateguye igitaramo nk'iki ngiki kandi umuntu arakubwira rimwe iyo uri muzima wumva kabiri we go bande we go ubuzima ubuzima bwanje rest in peace to Jay Polly manigo we go ubuzima bwanje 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 uri mu mazabira nk'iki iki iki ese nzakora iki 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 kumukira mfata nk'icyo tazi tazi ubuzima bwanje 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 uri mu mazabira nk'iki iki iki ese nzakora iki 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 kumukira mfata nk'icyo tazi tazi wakuriye karitsiye nakwita komora yuzuye ibihomora utabaya pusha ikaguzicuruza abana bato bose twe twabaga dusyaga aluminium arane mungaramahane abagore duturanye bose intera rimwe ngo tujyanwe igitagata nyimara kubayoka nkura amaboko imifuka ndagura super deep embassy kenya fone yari nokia twifuza motorola nta n'ikarita yo kwitaba rwanda bena rwanda a sekafa nacurujemo ubunyobwa n'ibidiya hari izuba mayidija come on ubuzima bwanje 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 buri mu mazabira nk'iki iki iki ese nzakora iki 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 kumukira mfata nk'icyo tazi icyo tazi ubuzima bwanje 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 mazabira nk'iki iki iki ese nzakora iki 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 kumukira mfata nk'icyo tazi icyo tazi nsatse ku gipangu cye woce ndi poto nsatse no mu mwenda umwe nk'aho ndi poto nsatse no mu murima nk'aho ndi dodo bihemu ushaka kumpe kenya shasha ko anumi bucusha abanyagihugu uru rubanza burana nabona rurw'amahugu muri iyi minsi ndibonye neye savings ntibashaka kunyishyura bari muri wedding ndabahamagara ngo bari muri pushi njye na famili turari kuba kwishi jya ubuzima bwanjye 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 uri mu mazabira nk'iki nk'iki yo ese nzakora iki iki kumukira mfata nk'icyo tazi icyo tazi ubuzima bwawe bwanjye bwanjye uri mu mazabira nk'iki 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 ese uzakora iki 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 kumukira mfata nk'icyo tazi icyo tazi ubuzima bwawe uri mu mazabira nk'iki ese uzakora iki kumukira mfata nk'icyo tazi ubuzima bwawe mazabira nk'iki ese uzakora iki kumukira mfata nk'icyo tazi come on ubuzima bwawe uri mu mazabira nk'iki uri mu mazabira cyane ese umukira mfata nk'icyo tazi we go ubuzima bwawe uri mu mazabira nk'iki ese uzakora iki kumukira mfata nk'icyo tazi kwagi ubuzima bwawe bwanjye bwanjye uri mu mazabira nk'iki ese uzakora iki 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 kumukira mfata nk'icyo tazi tazi ubuzima bwanjye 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 uri mu mazabira nk'iki iki iki ese nzakora iki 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 kumukira mfata nk'icyo tazi tazi ubuzima bwacu mu gihe tutirya ruswa cyangwa tukayitanga buri mu mazabira nk'iki umuntu ushobora gutanga ruswa ushobora kurenganya undi muntu ushobora wayakira wayitanga uba uri gushyira abanyarwanda mu buzima buri mu mazabira nk'iki ariko ntabwo tubishe aha umuntu umwana w'umuntu umuntu si inyama n'amaraso n'amagufa no cyo
umuntu nikibyishemo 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 gize nkishemo umuntu sinyama n'amaraso n'amagufa no oya umuntu nikibyishemo nikibyishemo nanone wigo umuntu sinyama n'amaraso n'amagufa no oya umuntu nikibyishemo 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 umuntu ateka inyuma kandi n'imbere arira umuntu ahinduka vuba nk'igicu cy'imvura umuntu ukora ibisazi twese byaduhitana umuntu umbwiriza babaye akakwambura wanamwishyuza akenda no kukunoba umuntu arikunda umuntu akunda ibyiza umuntu akunda ibyiza yifuza ko warira abandi barimo baseka yifuza ko umuntu yaba weteke mbakora dutse umuntu usinyama n'amaraso n'amagufa wigo kabiri gatatu umuntu sinyama n'amaraso n'amagufa no oya umuntu nikibyishemo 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 ngize ni umuntu sinyama n'amaraso n'amagufa no oya umuntu nikibyishemo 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 umuntu umutera inda mwishimanye wamuzanira umwana akamuhakana ariko umwana yazagafata ngo sheri ngo hoya ngo ampuchuli ngo habayeho kwibeshya ariko umuntu burya sinyama n'amagufa no umuntu nikibyihishemo 2, 3, 4 umuntu sinyama n'amaraso n'amagufa no oya umuntu nikibyihishemo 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 umuntu sinyama n'amaraso n'amagufa no oya umuntu nikibyihishemo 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 yo nigeze kubona igisenge cy'ishongora kuri fondation kibagirwa ko ariyo gihagazeho ariko bazamubwira umuntu sinyama z'amaraso n'amagufa no wigo umuntu sinyama n'amaraso n'amagufa no oya umuntu nikibyishemo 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 gize ni umuntu sinyama n'amaraso n'amagufa no oya umuntu nikibyishemo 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 gize ni gize ni umuntu sinyama n'amaraso n'amagufa no umuntu nikibyishemo dukomeze turacyababwira ko ruswa imunga rubanda imunga abanyarwanda ndacyavuga mpagaze ku maguru yanjye abiri ko ikintu cyitwa karengane tugomba kukirwanya habe mu bihangano dukora nk'abahanzi habe mu mitekerereze yacu ya muntu ndi umurinzi w'ibyagezweho ndi intore y'indatabigwi Ama G The Black Hakizimana Amani we go Hey, kuko kwambuka nza je yambijije cyuya je kukwambuka mfikiga je nabyo bizambije cyuya padere tu pato pardon aha nyabarongo atuwezi kuruta inyuma nyabarongo nukuri kw'imana mba mbaroga Nageze ikigari ubundi mufunze kuki mwumva ko nagaruka ijyo nzagaruka kuri noheli bitihise nze kubunani nk'uko abakobwa bino dutuye batajya bapfa kuva mu kabari ni nako nanjye napfa kuva muri iyi kigali wenda nzaza ku mubatizo cyangwa mwambuke kukiriyo mu bukwe mu muhuro uri nyakizu uri mushubati muze tumwe iyi kigali turimo iraryoshye uri Huye, uri Rusizi, muze duture natwe twaratuye we. Kuko kwambuka nza,
wageze napfa guta nkuko utatarangirya menetse ni nako najya utapfa kunkura ino sinatapure ngo nsange itadowa sinatange icyungo nsizisafuriye naba njya mbere cyangwa nyuma cyangwa nsubire kunkwera mu gacuma super deep turacyabibutsa ni ngombwa ari igihe ushobora kuba ufunguye televiziyo yawe none ahangaha ariko ubutumwa bwatambutse ruguru ntubwumve twirinde ruswa ibitenge ngura ndetse n'inyama mpaha ibyo unkoze n'ibiki wa mugore we ntakwereka utaka igitenge wakisi ya mbere ukambara rumbi ukajugunya kuri kakazi rwose urabizi ndiyabiniya ntego ukadoropfira ntibizore utekerera n'akazi gukorera urabizi sinagupfubiriza ndagukuye muri tarinyoto buri cakanyoto ntanga imposho nkishyura umuboyi kudakora kwitorosho cyo twaratembereye twaranezerewe muri ubu buzima narasengereye ariko ibyo unkoreye imana izabikubaza wigo ibitenge ngura ndetse n'inyama mama ibyo unkoze n'ibiki wa mugore we wigo ibyo unkoze n'ibiki wa mugore we ayo mavuta wisiga nuyabone gutya arahenda
nyenyere ku ngovu nyenyere ku ngovu ni byinshi binteri shapunga nashi ndagira nshira nyenyere ku ngovu nyenyere ku ngovu nyenyere ku ngovu isinguma na bugiriza inkomoko iyo ngovu nyenyere ku ngovu nyenyere ku ngovu nyenyere ku ngovu freestyle nyenyere ku ngovu ku ngovu. Ndetse n'akarengane mu bana b'umuntu mu hano mu Rwanda nyenyere ku nkwapfu kuko wandeganyije kuko wari nyeruswa nkabyinagara nka buri cyo nakora yo nyenyere ku nkwapfu nyenyere ku nkwapfu nyenyere ku nkwapfu ibyinshi binteri ishavu nkashezagira nshira nyenyere ku nkwapfu nyenyere ku nkwapfu nko kurya ruswa nabyo bituma nyenyerera nyenyere ku nkwapfu nyenyere ku nkwapfu akarengane ndetse no nyenyere ku nkwapfu nyenyere ku nkwapfu ni byinshi binteri ishavu nkashezagira nshira nyenyere ku nkwapfu nyenyere ku nkwapfu nyenyere ku nkwapfu ukenyere ku nkwapfu mu gihe ukirya ruswa nyenyere ku nkwapfu nyenyere ku nkwapfu nyenyere ku nkwapfu ukenyere ku nkwapfu mu gihe ukirenganya abantu urwego rw'umuvunyi respect gukenyerera ku nkovu turabarinzi b'ibyagezweho abantu bose barya ruswa batuma dukenyerera hehe umuntu wese urya ruswa uyitanga batuma dukenyerera ku nkovu umuntu wese ushaka gupyinagaza abanyarwanda amenye ko atuma dukenyerera ku Move. Encore. Here you go. Yeah. Yeah. Mumbuje, yanteko, kesh, zokwishura, ya ghetto, ya mines, meri, ya sase, kagataro, piyera chachukura, ya muviringo, muri mache, niwa mwihiringo, dekora music, narize kunyundo, chabika kari, vira chanyi zoro chabondo, bikanjiru muhari kodaga turi jikondo, nyamara nyeneye, amasengesho ya Israeli bonyi, yeah. Wayote, ijuru ry'ubuzima sinasimbutse. Dark life, you're my motivation. Iyo mpamvu njyewe mbona attention. Attention, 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 attention. Iyo mpamvu njyewe mbona attention. Attention, attention, attention. Iyo mpamvu njyewe mbona attention. Ikibaga ntakinya, bamenye kwitakina. Reka ntabyo amarira cyangwa kwitetesha. Soroma ibitumba nkihanganira ibinokosa. Kopesha kwejo nzaporeza iki wari wari kuzuba byakugora kubyumva yeah attention wayote washonye washonye juri ry'ubuzima sinasimbutse yeah dark life ya my motivation try and stay attention yeah attention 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 iyo mpamvu njyewe mbona attention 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 iyo mpamvu njyewe mbona attention ubibyo narose rwose of course imihanda nsuko giseseye nasha kumenye ko imana yamaye umutwe utari uwo cyangwa ngo upfuge badana ahubwo ari uwo gutekereza ngo ejo nzabaho nte nzabaho nica umuzungu kubaho nirwa rupfu ariko reka bamubwire mba mbukungu attention attention wayote wayote washonye washonye ijuri ry'ubuzima sinasimbutse Dark life, you're my motivation. Yo, iyo mpamvu njyewe mbona attention. Attention, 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 attention. Iyo mpamvu njyewe mbona attention. Wigo, attention, attention, attention. Iyo mpamvu njyewe mbona attention. Attention bizagufasha. Okay.
Yo, I'm a GT Plaka. Peace Jolisi. Turguanye ruswa na karengane. Na karengane. We go. Symphony band. Nanone. Aba bantu batunguru tatu. Abiye mukuba cece kani byo bibi. Ejo tubarwanye uwo muco mu bucike. Inyebebe tubinore ni tubinyebe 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 inyebebe muri yeduke mukarya makare abantu twareka kubita inyebebe muri amabuye tukaba amasuka iyo tubavumbuye turabatuka nasoni izo ndazanyunge mbona zibashuka murarya ibya rubanda mukabweze ko isuka ari umucanga tebeza ugapereza ruswa amapereza ati harya n'agahimbaza musyi iyo ubabashije bose bagire tijwi nyamutungo twanyereje aha Abiye mukuba cece kani byo bibi tubarwanye uwo muco mu bucike Kwiko tubinore ni tubinyebebe inyebebe tubinore ni tubinyebebe inyebebe tubinore ni tubinyebebe inyebebe batwicucu mukaduhita ivuguto kandi tugishaka twakishaka imvuzo no amajiko sori yomvuko wizimiza shirukura hagara ubonye cigo n'afunika unyereza utungo ndamwihaniza kuko abanyarwanda nitwa byinagaza uwo muco sinshaka twimakaza fata amafaranga ujye gufasha abantu bawe bayagira igishoro aho kubikora ukajya kubakama amazu bakwita inyebebe kukura ibihemu uyikoto yubwo uba wasebye iyo usaruye uba wabibye uba wakoze bitihise uba wibye nimuryige urutoki ariye mukuba cece kandi byo bibi tubarwanye uwo muco mu bucike rimwe kabiri tubinore ni tubinyebebe inyebebe tubinore ni tubinyebebe inyebebe tubinore ni tubinyebebe inyebebe nanone tubinore ni tubinyebebe inyebebe tubinore ni tubinyebebe inyebebe tubinore ni tubinyebebe inyebebe ndayibatuye bose okay ego encore aya imizigo buri wese afite icyo parye yakoze umuti we ariko yipesereze imizigo amanigo imizigo ibyuki imizigo amanigo Umizigo amaji umizigo symphony umizigo aha umizigo hey hey umizigo slay queen umizigo tarama home na amaji me gira vie pare gichire kujangwe aze tu papare tuje kwicica nje ni kona bay na nicho bitwae na byikanka Ahubwo ndabahakeya Inkababyeyi bane Muze tuje Umizigo Amaniga Umizigo Ebebe Umizigo Slay Queen Umizigo Amaji Umizigo Symphony Umizigo Hey hey Umizigo Umizigo Hey hey Umizigo Yo Chichoko twonka changanywa besentu musaza tekira jimbi simfone mereza biti
Mizigo. Play queen. Mizigo. Hey, hey. Mizigo. Umukoka. Mizigo. Play queen. Mizigo. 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 Yeah. Mizigo. Quick flow. Nashaka kwa symphony duera kungoma. Mukawa mure suyu munaga kubita ingoma tukumba mu mizigo. Ariko n'urwego rukuru rw'umuvunyi kuba wenda ibitaramo byaratangiye nkaba natekerezwaho n'ikindi gihe tuzakomeza dukorana tuzakorana birambuye nari nkumbuye gukora show ariko bye ndatashye mugira ibihe byiza. Arakoze cyane Amaji the Black performance nziza cyane hamwe na Symphony Band banaduho ubutumwa bwo kurwanya ruswa n'akarengane. Njewe nawe dukomeza turebe bitaramo nk'ibi ngibi kuri televiziyo Rwanda ariko twibuka ko ubutumwa duhabwa no ubutumwa bwo kugira ngo tubushyire mu bikorwa. 1199 cyangwa se 1990 iyo ni mirongo ushobora guhamagara ariko kanohereza ubutumwa bugufi kubuntu. Dushimira ndetse urwego rw'umuvunyi rwateguye igitaramo nk'iki ngiki. Amaji the Black ubutumwa yaduhaye tubwakire. Symphony Band badufashe kugira ngo tugire igitaramo cyiza. Nshimiye umuntu wese wakurikiye televiziyo Rwanda washimishijwe na performance ya Amaji the Black Symphony Band. Mwakoze cyane. Twese hamwe turwanye ruswa n'akarengane.